Aro, ni kuri ribu, nje ndi nsabi. None kuri ibi bintu bijanye no kuba abantu batujuje imyaka. Nanje shari wanje ntaho yujuje imyaka. Tekereza aho ubwa uramutse hawo nk'ikizamini kigusaba kujya imbere y'abantu barenga 500 ugasabwa kubasetsa na gukosorwa kubayeho abenshi batsindwa. Tekereza kubona umuntu nacyo avuze nacyo akoze ugaturi kugaseka mu nkweto za bodaboda n'amasogisi mu birenge, ipantaro itangaje ikenyejwe umukandara w'urutambi, ikoti mu bitugu na karuvati idasanzwe mu bituza bisobanura umunyarwenya kuko ni Dr. Nsabi. Inone narindi kugira nta kuntu mwaduhuru husa twebwe tukazaja turaza kubikorera aho ngaho gato. Aka gafoto kabikano n'ukibagirwe kuko ni ryo zingiro ry'ikiganiro cy'uyu munsi. Na gafoto kafashwe mu mwaka 2008 ubwo umunyarwenya Dr. Nsabi yigaga mu mashuri abanza mu rwunge rw'amashuri rwa Muhuza, aho yarabayeho mu buzima butangaje ndetse byinshi turasobanukirwa muri iki kiganiro. Nk'uko mubibona kuri iyi foto, yarari mu ishuri n'igare rimuteretse inyuma. Ni byinshi bikomeye byaranze urugendo rw'umunyarwenya Dr. Nsabi ukomoka mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda, wamaze kuba ikimenwa na bose muri sinema nyarwanda ndetse na komedi, haba ku muntu ukoresha imbuga nkoranyambaga zitandukanye, haba umuyoboro wa YouTube, TikTok, Instagram ndetse n'izindi mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ese uyu munyarwanya n'ubusanzwe yitwa Dr. Nsabi, afite imyaka ingahe, afite ababyeyi, akomoka he, ni muntu ki, urugendo rwe ni uruhe, yaciye mu bihe bikomeye, yifuza iki, abaye hate, byinshi bikomeye wibaza wifuza kumenya kuri uyu munyarwenya Dr. Nsabi. Tugiye kubigarukaho kuri iki kiganiro cyacu kandi cyanyu bahaye ikaze. Reka tubibutse gukanda subscribe kugira ngo mujye mukomeza kubona ibiganiro byinshi byiza n'amakuru akomeye tubagezaho kandi ku gihe tubahaye ikaze. Wunda tuzaga njyanziranye nawe. Iye. Unje mpwanye naye ku buryo cyane kuja kunyisura we. Iye. Na mikazi u Rwanda bose yimuritse yigaragaje. Na batari wowe. Yego. Ufite amahane, ufite agatu. Dr. Nsabi. Dr. Nsabi ubusanzwe avuka mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda. Ni umusore ufite imyaka 25 yo nyine y'amavuko, ufite ababyeyi bombi ndetse akagira n'umuryango mugari ugizwe na papa na mama n'abandi bavandimwe bagera kuri 3. Munyarwenya Dr. Nsabi ubusanzwe nago yitwa Dr. Nsabi, amazina yiswe n'ababyeyi ni Nsabimana Eric. Yavukiye ku bitaro bya Hopitali Ruhengeri bisanzwe bibarizwa mu karere ka Musanze, ari nako karere yakuriyemo nk'akarere k'ivuko ndetse ni wabo bari basanzwe batuye. Nsabimana Eric cyangwa se Dr. Nsabi ni umwana wa kabiri mu muryango w'abana bane, abahungu 3 ndetse n'umukobwa umwe. Umusore uhora uvuga ko yakuriye mu buzima bugoye, aho isi ari umufundi nyina tera amarangi. N'ubuzima avuga ko bwari bugoye, dore ko ibiraka bitabonekaga buri munsi ndetse ko amahirwe yo kurya kabiri ku munsi yarabarirwa ku mashyi. Umunyarwenya Dr. Nsabi usetsa benshi, akanitwa umuganga w'imitima ibabaye, ubu byashobokaga ko yaba ari umudaseka ucunga umutekano w'igihugu. Wakwibaza uti ese izina Dr. Nsabi ryavuye he? Reka nabyo tubirebeho. Nanje rero mbaga ubukire wanyu ninje mwitaga mwiza. None nari mbahamagaye, numvaga ko ari amafaranga abantu bayobyaga ngo bagohereje bakagayobya. Bimana Eric tuzi nka Dr. Nsabi yarangirije ku rwunge rw'amashuri rwa Muhoza ya mbere ruherereye mu karere ka Musanze, aho yize MCB aribyo imibare, ibinyabutabire ndetse n'ubumenyamuntu. Aya masomo yizwe n'uyu munyarwenya Dr. Nsabi niyo yatanze izina Dr. Nsabi, bitewe n'uko uwakurikiranye amasomo neza akayiga akayarangiza arangiza afite titre vice Dr. akaba umuganga ukomeye nk'uko byifuzwaga n'uyu bita Nsabimana Eric ubu wabaye Dr. Nsabi. Uyu munyarwenya utarahiriwe no gukomeza kaminuza ngo agere kuri titre yifuje yo kuba dogiteri, bitewe no kugira amanota make ndetse n'ibibazo by'ubukene bitamwemereraga gukomeza kaminuza ngo agere ku ntego ye, niyacitse intege, nawe yakomeje ibishoboka byose ngo akomeze titre ye
yo kuba dogiteri isobanura kuba umuganga ukomeye waba ukora mu bitaro runaka cyangwa se mu bigo runaka bishinzwe kubungabunga ubuzima bw'ikiremwa muntu nyuma yo gutsindwa gukomeza kwiganga agere ku byo yifuje yahisemo gukomeza umwuga we wo kuba dogiteri aho yahisemo kuvura imitima ibabaye ndetse no kugarura akanyamuneza ku muntu ubabaye mu buryo butandukanye yifashishije ikinabutumwa anyusa ku mbuga nkoranyambaga haba umuyoboro wa YouTube, Instagram, TikTok ndetse n'izindi mbuga nkoranyambaga. Ese uyu munyarwenya dogiteri Nsabi urugendo rwe n'uruhe muri sinema nyarwanda yabigenje ute, yafashijwe nande, byinshi wibaza reka nabyo tubigarukeho. I don't have manyarwanda. So you check this. Yewe nawe nakubonye ubwo nurundi rugamba ngaho turujemo tuje mu ngumi none ko ari byo namenyeye mu kirimi cyanye ingumi muzitagaruki. Nyuma yuko umunyarwenya dogiteri Nsabi arangije amashuri yisumbuye nagira amahirwe yo gukomeza kaminuza, ababyeyi be bakomeje kumushishikariza kujya mu gisirikare nk'inzira nziza yamugeza ku iterambere ndetse yamurinda ubushomeri. Nyuma yo kutumva neza ko umwuga w'umunyarwenya wagiraho umukura ndetse naho wamugeza, umunyarwenya dogiteri Nsabi wiyumvagamo imano ndetse n'ubushobozi bwo kuba umunyarwenya ukomeye cyane, yanze kugambanira amarangamutima ye ngakurikiza ibyo abwirwa n'ababyeyi akomeza guhatana mu buzima bugoye. Ubwo yafataga utuvideo duto akadupostinga kuri TikTok gusa bikaza kugorana niturebwe habe na gato. Umunyarwenya dogiteri Nsabi ntiyacitse intege, yakomeje guhangana akomereza no kuri Instagram akajya postinga utuvideo duto uko bugiye n'uko bwije ari ibintu bigoranye cyane, rimwe na rimwe bakamubwira ko ari guta umwanya w'ubusa, ibyo akora ari ugutakaza igihe cye cy'ubusa ndetse ko naho byamukurana naho byamugeza. Umunyarwenya dogiteri Nsabi yatangiye kumenyekana ibihangano byo bikundwa n'abatari bake ubwo abinyuzaga ku rubuga rwa TikTok bitewe n'ubudasa bwa bitandukanyaga n'ibindi bihangano harimo imvugo ye, imyambaro ye n'ibindi byinshi byakururaga babashaka kumukurikirana kuri urubuga rwa TikTok. Inkuru yabaye ikimomo ahatuye mu makaritsiye bava ku izina rya Nsabimana Eric bakajya bahamagara Dr. Nsabi mama we bakamwita mama Dr. Nsabi bikamurenga akibaza byinshi, bigeze nyuma nawe yumva arabikunze atangira gushyigikira Dr. Nsabi. Nyuma y'igihe gito Nsabimana Eric uzwi nka Dr. Nsabi yakoze aka video agapostinga kuri Instagram gakwirakwira imbuga nkoranyambaga benshi baragakunda kaza kubonwa n'icyamamare ikimenwa na bose muri sinema nyarwanda uzwi ku izina rya Clamani. Nawe watunguwe n'imani idasanzwe y'uyu munyarwenya Dr. Nsabi niko kumwandikira ubutumwa bugufi amusaba guhura. Datinze nakuzuyaza umunyarwenya Dr. Nsabi yemeye guhura na Kiramani igitaraganya, barahura baraganira bahita banakurana ka video gato nako bakigashyira ku mbuga nkoranyambaga gakundwa n'umubare utari muke, niko gukomezanya gukorana n'utu video twinshi. Umunyarwenya Dr. Nsabi yisanga yarageze Kigali akorana byuzuye na Kiramani ndetse n'abandi bazitari bakomeye bazwimo Miss Nyambo, Aisha ndetse n'abandi bazitari bakomeye muri sinema na komedi mu gihugu cy'u Rwanda. Ubu umunyarwenya Dr. Nsabi ari mu banyarwenya n'abakinnyi ba sinema nyarwanda ibayembwa gatubutse ndetse bitoroshye kubatumira mu birori runaka bitewe no gukenerwa na benshi mu ngeri zitandukanye n'ubwamamare budasanzwe n'umwihariko udasanzwe n'igikundiro gikomeye cyane cyamaze gutuma yigarura imitima y'abanyarwanda batari bake bamukurikirana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Umunyarwenya Dr. Nsabi n'ubusanzwe yakuzwe mu buzima butangaje bugaragaza umunyarwenya koko, nk'ubwo mu gihe cy'ubwana batasobanukirwaga neza bagatekereza ko ari ubwana ariko mu by'ukuri hagaragaraga ibimenyetso simusiga bigaragaza neza ko ari umunyarwenya ukomeye cyane biri mu maraso kandi ubishoboye. Mu mwaka w'2008 umunyarwenya Dr. Nsabi ubwo yigaga mu mashuri abanza mu rwunge rw'amashuri rwa Muhoza twatahuye amafoto menshi agaragaza ubuzima ubwo uyu munyarwenya Dr. Nsabi ari mu mashuri abanza. Ubwo yabaga ari mu ishuri igare rimuteretse inyuma tse ajya no ku ishuri ari gucunga ikiziga yirukanga mu buryo budasanzwe, guseka, kwisanzura mu bandi bana n'ibindi bikorwa bitandukanye byatumaga abana benshi bamushagarara
n'amagambo asekeje mu gusetsa no kubasusurutsa mu buryo budasanzwe. Umunyarwanya Dr. Nsabimana mu mashuri yisumbuye nibwo yatangiye gutungurana agaragaza ubushobozi ndetse n'Imana idasanzwe ubwo nanone yabarizwaga mu maclub atandukanye y'ibintu bijyanye n'imyidagaduro nk'amaclub y'ubunyamakuru, ikinamico n'andi maclub agiye atandukanye. Abandi bantu benshi bakurikirana uyu munyarwanya Dr. Nsabi ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye haba umuyoboro wa YouTube, TikTok, Instagram bakunze kwibaza ati ese umunyarwanya Dr. Nsabi yaba afite umukunzi? Nibyo koko umunyarwanya Dr. Nsabi na mukunzi afite. Ubwo yari mu kiganiro n'ibitangazamakuru bamubajije kuri iyo ngingo asubiza neza ko na mukunzi afite muri iki gihe kubera ko agihugiye mu gushaka kwiteza imbere ndetse no gukreatinga ibihangano bishya kandi bishimishije ku bantu bamukurikirana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye bakunda sinema ndetse na komedi nyarwanda. Ngaya amateka atangaje ndetse n'urugendo rukomeye rw'umunyarwanya Dr. Nsabi, amazina ye nyakure witwa Nsabimana Eric, ukomoka mu majyaruguru y'u Rwanda mu karere ka Musanze, kuva i Musanze kugera i Kigali mu Rwanda ukambuka imipaka ahandi henshi, yamaze kwigarurira imitima y'abantu batari bake bakurikirana ibya sinema na komedi nyarwanda. Tugeze ku musozo w'ikiganiro cyacu kandi cyanyu, reka tubibutse gukanda subscribe, ibiganiro byinshi nk'ibi byiza nakagaruka. Twongeye kubashimira mwe mwabashije kubana natwe, mukomeze kugira ibihe byiza.